Umbwiye? Nyine urabona hano harimo fanta, harimo na za energy. Oya, warumbwiye? Nyine nkuko umpereje aka kantu ukamfasha ukankoreraho ku mufuka. Kuba nakubashye ukansaba ko ngutorera akantu nibyo bise bituma unyurira kugira ngo ngusunikire igare. Ariko rubanda murubahuka, banza urebe ukuntu nambaye, sibyo? Mfate igare ryawe ngusunikire. Ako muze, ubundi wabanje kwireba? Wabanje kwireba? Wabanje kwireba? Iyo uba wirebye neza ntabwo uba umbwiye amagambo. Nta n'isoni. Njye ngusunikire igare, njyewe mfate igare ngusunikire. Ariko ntabwo ari ikosa nkoze. Ese ntiwatabara indembe? Indembe iri hehe? Indembe ni wowe ariko, kuko ntabwo ryaba ari igare. Ni njye. Ariko indembe iri gusindagira, ntiwayisunika se ukayigeza aho igiye? Ntabwo ari njyewe rero. Siko mbona ushira isoni. Namaze. Kandi ikindi gihe nukongeye kubona umuntu wese ubonye acaho gutya, ngo upfe kumubwira ibigambo byose wiboneye, sibyo? Ako sinkubwiye nabi. Ntabwo umbwiye nabi ariko uranyuhahutse. Kuguca nkaguhereza ibyo wari unsabye ntabwo bikubwiye ko ugomba kumbwira ibyo ushaka byose. Ariko nanjye hari ahandi wagera ukavuga uti yewe muntu uko ufite igare akaba nta kintu kiriho nihuta, wanyonganye ukanjyana. Noneho ntibizabeho, sibyo? Kuko sinjye nanatega igare. None se aho imbere yawe urahazi? Nimba utazi ahawe njye ahanjye ndahazi. Nyine njyewe ndakubwiye ninyegereza imwe. Ubu se uzi niba uramuka cyangwa ukwezi gutaha uzaramuka? Kuki ugira ibintu birebire? Iyi Imana iguhaye umubyimba mwiza, ikaguha agasura, ikaguha ayo mabuno, ikagutera neza mu gatuza, kubera icyo ugira umujinya. Kuba yaraguhaye igare ntabwo bigomba nawe kubwira yuko ugomba kubwira umuntu wese ubonye mu nzira ibyo ushaka, sibyo?